uzedushime uiteke imana koyuzuye ununi wame achira nchira guchimanza stawira muze dushime uite kimana tumuhimba izi inezai Chira guchimaza sitawera Yesa shimwe ndabatumiye mu ihuriro ry'urubyiruko Harvest Africa Youth Convention izaba tariki ya 16 z'ukwa 9 kuri Petit Stade guhera saa 3 za mu gitondo kugeza saa 6 n'igice ntimuzabure Shalom muze dushime witeke imana